udakora ibyo akwiriye gukora mbese hari abapasiteri b'abanebwe badakora dufite abantu benshi bakora bakora amanywa nijoro hano muri Kenya hari umuntu ararizamu bikumva yakagenda ku kazi saa kumi n'imwe za nimugoroba akararizamu mu gitondo saa kumi n'ebyiri akagera mu rugo akanywa icyayi agahita afata ibizajya gucuruza akirirwa acuruza twongeye kubaha ikaze nanone kuri Manjay TV kandi tubashimira ko muhora mutwereka ko muri kumwe natwe turabasabira umugisha ku Mana kugira ngo mukomeze kumererwa neza kuri uyu munsi dufite umutumirwa utari umushyitsi namuha umwanya agatangira twibwira anabasuhuza muri rusange murakoze cyane ndabasuhuje ngo mugire amahoro y'Imana amazina nitwa Iranzi Michael cyangwa Michel murakoze urakoze cyane kutwibwira turakwishimiye tunejejwe no kukwakira kuri uyu munsi murakoze cyane tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igira iti ese ubukene ni umuvumo uva kwa Satani nk'uko abantu benshi babifata uratubwira uko ubyumva n'icyo Bibiliya ibivugaho n'icyo ugiye kutuganirizaho kuri uyu munsi yego murakoze cyane yego kuri iyo nsanganyamatsiko rero ugiye kutuganirizaho utubwire uko ubyumva n'icyo Bibiliya ibivugaho abantu benshi bazi ngo ubukene cyangwa babifata ngo ubukene ni umuvumo uva kwa Satani ubukene kuba umuntu ubwo ndagaruka cyane ku bukene bwo kuba udafite amafaranga ahagije cyangwa ubukene mu bifatika tuzi ko ubukene ni byinshi abantu bakena turagaruka ku bukene bijyanye n'amafaranga cyangwa imitungo abantu abenshi babifata ko ari umuvumo uva kwa Satani ndetse bamwe bajya no mu nsengero bakabasengera kwirukanyeho umuvumo w'ubukene mu by'ukuri ubyumva gute wabivugaho iki niki wasobanurira abantu ku bijyanye n'uko wasomye bijyanye n'uko nasomye wenda mpere nanjye ku byo numva umuvumo ubukene bufatwa nk'umuvumo kandi ngo umuvumo uva hehe kwa Satani wanabikomoje uravuga ubukene buri mu bwoko bwinshi ariko uyu munsi reka tuvuge ku bukene bwiganje cyangwa se abantu benshi bakunda kuvuga nk'umuvumo uva kwa Satani ntangira reka mvuge ngo ubukene si umuvumo uva kwa Satani si ubukene bwose twakwitirira umuvumo uva kwa Satani impamvu ni iyihe rero gukena si ibintu bitangiye ubu ngubu si ibintu bitangiye ejo bundi ni ibintu byahozeho ubukene rero kuvuga ngo ni umuvumo sinemeranya n'ababivuga cyane tugendeye no ku ijambo ry'Imana tubona ingero nyinshi muri Bibiliya z'abantu babaye hari abakene kandi mu bigaragara mu buryo bw'umwuka ari abanyamugisha sibyo umuvumo rero sinzi umuvumo waba bavuga uwo ari wo kuko hari tugira ibivume bitandukanye hari nk'igihe usanga nk'umuntu afite umuvumo w'ubusambanyi n'urugero ariko se ninde waramuvumye gusambana utekereza ko ari nduvu mundi gusambana ni Satani oya kubera icyo ntekereza icyo mvuga kandi tugendera no ku ijambo ry'Imana icyo nshyizeho umutima nkagikora kugeza igihe umutima utancirira urubanza ku icyo kintu ari kibi gihinduka nk'umuvumo niyo mpamvu usanga babwira umuntu ngo n'umuntu agira umuvumo w'ubusambanyi kubera ko arasambana nta kindi mbese nta kibazo abigiramo akumva ni ubusanzwe ibyo byabaye umuvumo urumva ntabwo aba agiye kuwukira urugero rundi natanga ugasanga umuntu afite umuvumo wo kwambura kubera ko yambuye abantu benshi arabimenyera bigira akamenyero agera akumva ari ibintu bisanzwe ubwo yari aratambuye umuntu atagize uwo ariganya akumva nta mahoro afite uwo ni umuvumo ariko ni ibintu uba warikururije bikagera bikaba umuvumo bikaba
mbese mu buzima bwawe bwa buri munsi. Yego. Ariko mu bukene tugiye kuvuga ngo ni umuvumo. Simbibona nk'umuvumo. Hugo mbibona nk'ingaruka. Icyo ni icambere. Nabibona nk'ingaruka. Yego. Ica kabiri nkabibona nk'uburinzi. Tugiye kuvuga muri ibyo bibiri. Ubukene nk'ingaruka, ubukene nk'uburinzi. Cyangwa ikintu kikurinda. Yego. Sibyo? Ubwo utangiye kwibaza ngo ese ni gute ubukene bwaba ikintu kikurinda. Reka dutangirire ku bukene nk'ingaruka. Mu ijambo ry'Imana Bibiliya itwigisha gukora. Gukoresha amaboko yacu ngo tubone ibidutunga. Kuko n'Imana irakora. Yego. Natwe Bibiliya itubwira gukora kugira ngo tubashe kubona ibigira gute ibidutunga. Yego. Rero iyo umuntu adakoze bizana iki ubukene. Ubwo ni ingaruka yo kudakora. Yego. Ubukene bushobora nanone kuba ingaruka yo kutizera Imana. Yego. Ntiwizere Imana, ntusenge. Mbese ukumva ushaka kubaho wenyine, ntiwishingikirize Imana mu byo ukora. Ibyo nabyo bishobora kuzana ubukene. Yego. Kubera ko nuko gukora iyo ukoze hirya y'ushaka, niyo wakora bingana gute, hirya y'ubushake bw'Imana urabibona, ariko ibyo ntibiba bifite umugisha. Yego. Ariko tutirengagije ko umugisha turi kuvuga nanone ni amahoro. Hari abantu baba bariri umugisha gusa mu bifatika. Kubera ko uyu munsi dufite abasilamu babakire. Kubera iki? Kubera ko bakora cyane. Iyo abyutse mu gitondo agiye gusari nka saa kumi n'imwe gutyo kiriya gihe, ntabwo asubira kuryama, ahita ajya mu kazi. Kuri ubu ugasanga ni abakire kubera ko bagira gute bakora. Ni ukuvuga iyo ni principle. Principle yo gukora izana ubukire. Ni ukuvuga iyo ikintu ari principle cy'applyinga ku bantu bose. Ntabwo kivuga ngo uyu nguyu cyangwa uyu. Imana yashyizeho ihame iravuga ngo ukore. Yego. Nurangiza gukora uzafanyikiwa. Ariko principle itari iki? Itari promise. Isezerano nabyo biratandukanye. Buri kintu iyo cyabaye isezerano kiba ari sure. Uko byagenda kose bigomba kuba uko byasezeranyijwe. Ariko principle bishobora kuba ko cyangwa ntibibe. Yego. Niyo mpamvu imigani tubwira ngo dukore iduhatira kuba abanyamurava. Gukora. Ariko bitavuze ngo nukora, ubwo tugiye kujya kuri point ya kabiri ivuga ngo nk'uburinzi. Nukora buri gihe uzakira. Dufite abantu benshi bakora amanywa n'ijoro. Hano muri Kenya hari umuntu ararizamu. Bikumva? Yakagenda ku kazi saa kumi n'imwe za nimugoroba. Akararizamu mu gitondo saa kumi n'ebyiri, akagera mu rugo akanywa icyayi, agahita afata ibyo ajya gucuruza, akirirwa acuruza saa munani, akaza mu rugo akarya, agasubira mu kazi. Usanga baryama amasaha nk'abiri atatu ku munsi. Ariko wareba izo bagezeho ukabona ntabyo nanone. Wavuga ngo ni ukubera iki se? Kandi bakora cyane. Kandi bakoze. Niho tugiye kujya rero ku burinzi. Ubwo tuvuye kuri icyo ngicyo cyo kuvuga ngo ubukene nk'ingaruka. Ubukene akenshi buba ari ingaruka y'ubunebwe. Rero iyo namaze kudamarara muri bwa bunebwe, sindebe mu ruhande rw'ubukene nk'ingaruka z'ubunebwe bwanjye, ngatangira kubishakira mu mivumo. Yego. Nkavuga ngo naravumwe. Ariko nyamara ndakora ibyo nkwiriye gukora. Yego. Nyamara nkiringira Imana kunyobora mu byo nkwiriye gukora. Ubwo rero ubukene bukaza ari ingaruka muri ubwo buryo. Yego. Uburyo bwa kabiri ari nabwo bukomeye. Ni ubukene nk'uburinzi. Nk'uruzitiro Imana igushiriraho kukurinda. Ahubwo se ubukene ni gute burinda? Bibiliya yigisha ikintu kiyobya abantu kurusha ibindi, urakizi? Ni amafaranga, ubutunzi. Nicyo kintu kiyobya abantu benshi kurusha ibindi byose birayavuzeho. Kugeza n'ubwo Yesu yavuze ngo muri iyi si abami babiri bishoboka ko twakeza cyangwa twakorera ni babiri gusa, ni Imana cyangwa amafaranga. Pawulo ngo ajye kwandika muri Timoteyo wa mbere ibice bitandatu ku murongo wa cumi aravuga ngo urukundo rw'amafaranga ngo ni wo muzi w'ibibi byose.
w'ibyaha byose gukunda amafaranga. Aha munyumve neza sindavuga ko amafaranga ari mabi. Amafaranga si mabi kuko yataza kubaye ntitwara kuba tunicaye imbere y'izi kamera zigurwa amafaranga. Icyo ndi kuvuga ni urukundo rwayo. Kuyareka akaba nk'umutware, akaba nk'ikintu akakuyobora. Ukumva ariho rurota, akaba ariho ruvuga. Nigeze kuba ahantu gutya turimo tuganira n'abantu b'inshuti, haza umuntu w'inshuti y'izo nshuti zanjye gye sinari muzi, atangira kubabwira ukuntu bakwiriye kubaho ibintu byose babibara mu mafaranga. Arabwo ngo nuvugana n'umuntu kuri telefone iminota irenze itanu mutari kuvuga ku bintu by'amafaranga, aho ngaho ba wakishe uburi gutakaza umwanya. Ngo umuntu wese mugendanye muze muri gukora ku bintu by'amafaranga. Ahubwo ngo inshuti itakugira inama mu buryo bwo inshuti mutagira inama uburyo bwo gushaka amafaranga, ngo iyo si uri kumva ni ukuvuga ngo ubuzima bwe bwose bwari ku mafaranga. Ariko nyamara siko ijambo ry'Imana ritubwira, ubwo ni urukundo rw'amafaranga. Ni ugukunda amafaranga ukayashyira hejuru y'ibintu byose, bivuze ngo aba yabaye ikicaro Imana, ikigirwamana usenga. Nibyo Bibiliya rero ivuga. Rero ubukene nk'uburinzi cyangwa nk'uruzitiro Imana idushuriraho kugira ngo iturinde, ni igihe ibona ko nkanjye Michael mbonye amafaranga runaka, ingano runaka, nta hantu nakongera guhurira n'ibintu by'Imana. Ikavuga iti urugero rw'imikurire n'imyumvire Michael ariho, muhaye amafaranga aya n'aya iyo musaza. Kubera ko uyu munsi n'uyu munsi nkubwire ibibazo dufite mu isi, ingorane dufite nyinshi mu isi, ntabwo ziva ku bakene, ziva ku bantu bakize. Ibintu byinshi turi guhuramo intambara n'ibiki, nta mukene uzuteza akaduruvayo, nta mukene uzuzana ibintu ngo azane intugunda mu bantu. Akenshi bituruka ku bakire. Kubera ko ubwinshi bw'ibyo bintu butuma umuntu yiyumva ko ari igikomerezwa, aho ni kuri wa muntu utarakura ku rukigero Imana ishaka. Nkanjye rero Imana ikavuga ati Michael muhaye aya n'aya, no kunyibagirwa yanyibagirwa byaba birangiye. Ni ukuvuga nkajaho ngakora ngasenga ngataramira Imana ariko ntihagire ikintu gihinduka. Hanyuma ubwo rero iyo mfite ya myumvire idakuze ngo numve ubushake bw'Imana ku buzima bwanje, ntangira kubishakira mu mivumo, akaribwo ntangira kwiruka mu byumba n'ahandi hose ngo bankure umuvumo w'ubukene. Kandi nyamara Imana yari itari kundeba nk'umukene. Kubera ko niba ndi umwana w'Imana, ndi umwana w'umutunzi wa byose. Siko bimeze. Reka mvuge mu rugo ufite umwana nkawe mama Jackie, wamuha ibyo mu nzu byose ngo abikoreshe uko abishaka ari umwana utarageza ubwenge? Oya. Kubera iki utabimuha utamusigira urugo ngo umubwire ati ibintu byose ubireba ubikoreshe uko ubishaka? Ni ukubera ko aba hari ikigero atarageraho cyo kugira ibyo yemererwa. Siko bimeze. Uyu n'aba mama benshi mukunda kugira ibyo bibazo, ugasanga waguze telefone ihenze ukayiha umwana ukambakamba ngo ayikambakambane yayimena ukitonganya ngo umwana ngo iki? Ni ukubera wamuhaye ikintu kitari mu kigero ciwe, wamuhaye ikintu kitagiye kumugirira akamaro cyangwa atagiye gukoresha mu buryo kikwiriye gukoreshwa, kuko ntagiye guhamagara, ntagiye gufotora, ntagiye kugira gute. N'amafaranga ni uko Imana impaye amafaranga ntaramenye icyo gukoresha mu by'ubwami bwayo. Ayo mafaranga azanyangiza, nanjye nyangiza. Rero iyo itampaye muri iki gihe ni uburinzi bimpaye. Ni ukuvuga ngo niho Imana ishaka muri aka kanya ka none. Hari ibyo iri kundinda kurusha ibyo iri kunyima. Kuri ibyo rero mbona ubukene atari umuvumo uva kwa Satani. Rero ubukene ushobora kuva muri izo sose ebyiri, ushobora kuba ari ingaruka z'ubunebwe cyangwa ari uburinzi Imana igushiriyeho kubera kutarakura zo guhandoringa ubukire runaka. Kandi rero ugiye no kureba umuntu wese akisuzuma mu buzima bwe, umukene Bibiliya ivuga ni wa muntu utabasha kwicira umwambaro
warya ruko asabye utagira naho aba yego nagurugero nkarazaro wabaga kwa nyamutunze wahoraga rwanira utuvungukira nimbwa uriya yari umukene ugiye kwireba wakibona umeze nk'uwo oya Yesu Kristo aba mwisi hari itongo tuzi yasize oya yagiraga se n'indogobe oya mu gihe cyaba indogobe yagereranywa n'igare muri iki gihe cyanone cyacu ariko niyo yagiyeho injiye Yesu arimo yarayitiriye ntabwo yariye Hanzu ntaki yahoraga niho ntuzi ko yabwiye umugabo umwe avuze ngo amukurikire aramubwira ngo ngo umwana w'umuntu ngo ntafite naho arambi ku musaya ngo arushwa ni ngarutswa ni mwebwe ngo ko yifite umwobo twavuga se ngo nawe yari ikivume oya kubera ko intego yari arimo arako intego yiwe hano mbese ibyo yaragiye gukora umuhamagaro yari afite ntaho waruhuriye n'ubukire yagombaga gucamo uko yawuciyemo uko yari ameze n'uyu munsi Imana ishobora kuba inshaka muri uyu mwanya wa none nk'umukene kugira ngo ngire ugushaka kwayo nsohoza nk'umukene urugendo nonese ibaze twese turabakire muri iyi si twese tungana sibwo twaba turushe cyane kuko ibintu byose waza ubyikorera kuko ga nta urushe ifaranga ngo uramuha akazi siko eh nta urushe nta tawukurisha ifaranga ngo uramwuba nk'urugero twese twabatunga urumva byaba bisa gute njya bidafite ishusho ni ukuvuga Imana ishiraho izo balance kugira ngo abakene mu bukene bwabo bahimbaza Imana n'abakire mu bukire bwabo bahimbaza Imana twese nitwobera abakire icyarimwe kandi nitwobera abakene icyarimwe hariho abakire kubera ko hari abakene ni ukuvuga abakene nibo bagira abakire kuba abakire hatari hatariho comparison se twaba dufite iki ntacyo ni ukuvuga rero twe kumva gutyo niba wakoze ibisabwa byose kuri wowe ariko ukaba utari kubona ibizo ushaka ibyo wumva ushaka ubukire menya ko ari ubushake bw'Imana wabikoreye mu nzira zitunganye wizeye Imana wakoze bihagije ariko ntibiri gucamo ryamusinzire umenye ko ari ubushake bw'Imana ku buzima bwawe ukomeza uko nguko igihe nikigera uzabona ibyo ngibyo mu gihe gikwiriye ariko niba udakora ugahora gusa uwizenga Imana izokingura imiryango nta kintu ukora aho ngaho nakubwira ngo isoko y'ubukene bwawe ni ubunebwe si umuvumo sinzi niba hari umuntu uvumwa kudakora none ashobora no kubura akazi hari umuntu ubura akazi neza neza yanatangira no kuvuga ngo wenda yikorere nabwo bikanga gahomba ubwo ibyo byo wabivugaho iki ujye ubibona nawe bibaho cyane icyo nakubwiye ni iki rero ntabwo twese twabonera utuzirimwe niko bimeze mbere yuko ujya no gushaka akazi ugomba gutekereza ko twese nditwobonera utuzirimwe kandi twese nitwotuburira rimwe hage wenda icyo kibazo kiragoye kugisubiza ku muntu wabuze akazi nanjye naragashatse nigeze kugashaka amara nk'amezi atatu ntarabona akazi muri Kigali nirukanga amezi atatu arashira kugeza aho navuze ngo uwo mpa nakampemba 10,000 ku kwezi no kwishima birumvikana biba bigoye ariko icya mbere ni ugushaka ubushake bwa kuva nico gese ndakabona by the way kuva icyo gihe 2014 kugeza uyu munsi sindabona akazi ngo banyandike ngo aka ni akazi ngo nze mpembwa ku kwezi ariko ndacyariho ndacyariho ariko nagize iki natahuye icyo Imana ishakaho natahuye ibyo ngomba gukora mu kubikora mbayeho mu kubikora ndiho uko ndiho kandi uko ndiho ndanyuzwe kuko nzi ko ari ko Imana ishaka byanona urugendo ntituri muri Kenya ntituri gukora umurimo w'Imana hano muri Kenya ibaze iyo tuza kuba turi abakire wenda by'ikirenga wari gusanga twibere nk'andi hano kure wenda abantu batugireho umugisha hano
ntibari kutubona. Ntibari kubona. Eh? Urabona ukuntu byose bikorera hamwe. Cyane. Byose biba biri mu bushake. Ni ijambo ry'Imana avuga ngo Imana ibintu byose Imana bihuriza hamwe, bihuriza hamwe kuzanira ibyiza abo bayikunda. Eh. Irusha kuvuga se mu bukene ni gutabamo ibyiza. Bibamo. Cyangwa se rimwe na rimwe abantu bakaba biyita abakene ariko Imana itababona nk'abakene. Ni urugero naguhaye umukene ni wa muntu utarya utabasha kubona icyo kurya ntabona icyo kwambara ntagire naho aba. Yego. Ari gisanga twe dufata ubukene tukabushira mu magrade ngo ubwo ndafite inzu singira akazi kampemba umushahara runaka singira imodoka ndi umukene. Ugasanga ndavuga ngo ubwo abana banjye biga mu mashuri ya leta gusa batiga mu mapriva henze ndi umukene. Aho ngaho bihajemo kwigereranya. Ni ukuvuga Imana yikurebye iyo yaguhaye ibyurya ikaguha izo wambara naho urara n'ubwo inzu waba ukodesha. Imana yumva ko yaguhaye ibikwiriye kandi bihagije muri ako kanya. Kandi muri uko gukodesha nabwo ubonayo kwishyura. Ubonayo kwishyura. Nubwo byaba bikugura ariko urayabona. N'igihe utayabona hari igihe nyine inzu akureka akavuga ngo ndakwihanganira ukwezi gutanu gutaha wayabona ukayishyura. Izo ni inzira Imana ibiguciriye. Cyane. Ni ukuvuga ngo munaduke dufite. Naduke dufite natwo nutwe Imana ibiduhaye kandi biduhereye ubuntu. Kubw'ibyo abafite byinshi bafite iby'Imana yabahaye n'abafite duke bafite tw'Imana yabahaye. Yego. Ugiye gufata ihame rivuga ngo isi n'ibirimo byose ni iby'Imana. Ukuvuga ngo turushanwa gusa ibintu byinshi by'Imana ducunga. Kuko si ibyacu. Tuzanabisiga. Yego. Rero iyo umutima w'umururumba waje nibyo twumva ko ari ibyacu tugashaka kubigira ibyacu nicyo gihe abantu batangira kubyita imivumo kuko abantu bari guha Satani ubutwara adafite cyane. Satani nta butwara agira bwo kuvuma. Imana ni ivuma kandi ni ivuma. Iyo uri umwana w'Imana nturi ikivuma warakuweho umuvumo. Nta usonye ibyanditswe byose nta namwe turasanga ko Satani yavumye umuntu. Nka Kayini yakoze icyaha ninde wamuvunye ni Satani cyangwa Imana? Ni Imana. Adamu na Eva bamaze gucumura ninde wabavunye ni Satani? Ni Imana. Rero nta muvumo uva kwa Satani ugira ubushobozi ku bana b'Imana. Ahubwo uko tumeze kose kuko turi ibikoresho by'Imana turi nk'ibumba Imana idukora idukoresha uko ishatse ikemera ibintu uko bitubaho uko ibishatse. Ahubwo iyo twananiwe kubyakira nico gihe dutangira kubishakira mu zindi nzira. Ubukene buza ku isonga cyane. Nibyo ikiganiro ni cyiza cyane ndimo ndigiramo byinshi ariko hari icyo nagira ngo utubwireho niba hari icyo waba ukiziho cyangwa nawe ubyumva abantu babivuga. Njyewe njya numva abantu benshi bavuga ukuntu bagaruka cyane ku bakozi b'Imana cyane cyane nk'abapasiteri bavuga ukuntu bakunze kuba abakene ku buryo nk'abana babo akenshi usanga ari gake ko nabo baba abapasiteri kubera gutinya ko mbese abona ubuzima iwabo babayemo akabona ko nawe ariko bishobora kuzamugendekera. Ujye ubyumva cyangwa wigeze ubibonaho ukabona ariko bimeze koko. Wenda mvuze sinavuga ngo abapasiteri bakunze kuba abakene. Dufite abapasiteri bamwe b'abakene reka tubivuge gutyo kuko dufite n'abandi b'abakire bafite amafaranga menshi cyane menshi. Hari naho njye numva abantu batanga komanteri ngo ntabwo bikwiriye ko umukozi w'Imana aba umukene. Kubera iki se ngo byanga bikunze ngo uri pasiteri ngo ugomba kuba hejuru yabo uyoboye ngo mu butunzi mu bintu by'amafaranga ariko si yo standard Imana iyo si qualification Imana ishyiraho ngo umuntu abe umupasiteri. Ngarutse kuri icyo uvuze ngo abana kumva batakubera ubuzima bakuriyemo ngo kubera ko batekereza wenda ko ubukene bakuriyemo ari ingaruka z'uko se ari pasiteri. Ndagaruka kuri cya kindi cy'umupasiteri udakora ibyo akwiriye gukora. Mbese hari abapasiteri b'abanebwe badakora.
akubera ko ari umpastor akagira ngo Imana izamuha ibyo akeneye byose uko abishatse byose igihe abishakiye. Ariko na abapastor nabo bategerezwa gukora. Ushaka kuvuga ati se naba ndi pastor nkajya mu bucuruzi n'ibiki sibyo mvuze. Hari n'abapastor badakora inshingano zabo nk'abapastor. Urugero iyo nje mu gitondo ku cyumweru nkafungura Bibiliya nkabwira abantu ngo mu gitondo ubwo narindi muri douche ngo ubutumwa bwaje ngo numvishe Imana impaye ngo ibingo mzigishe. Ugatangira ukigisha abantu. Ariko guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatandatu nta kintu wakoze kijyanye n'inshingano ufite. Hari inshingano ya mbere ari yo kwiga ijambo ry'Imana no kurigaburira abantu. Ariko ugahoroza ubwira abantu ibyo waboneye muri douche, ibyo wabonye mu nzozi, ibyo wabonye kuri televiziyo, ibyo wumvishe Gitwaza yigisha. Aho ngaho naho ubwo ni ubunebwe. Ntabwo Imana yaguhaye umugisha muri ibintu nk'ibyo. Kuko inshingano zawe ni ukugaburira abantu ijambo ry'Imana, ibiryo bihiye. Mbese wabanje gusoma nawe ugasobanukirwa. Wasomye ukiga kandi ugakora ibyo usoma cyangwa ugakora ibyo wigisha. Ukigisha abantu ku magambo ndetse no ku ngeso. Ariko usanga ari abapasiteri baba pasiteri gusa ku cumweru. Turi kugenda niba ubanza. Ariko hakaba n'abandi bakora ibyo bakora byose bakabikora neza ariko bakaguma ari abakene nanone. Kubera ko abapasiteri uyu munsi dufite bayobye saa batangiye ari abayobe. Batangiye ari abana beza, ari abakirisitu beza nk'abandi, ariko ngo bagereho bo batangiye kubona amafaranga batangira kuyoba. Ni ukuvuga ryarari ry'amafaranga rigatangira kubayobora rigatangira bashaka kumenteninga ya standard. Ni ukuvuga abantu benshi bagera ku rwego wigejejeho wenyine bigusaba ko ururinda wewe wenyine kuko atari Imana yarukugejejeho. Rero hari igihe nkanjye nka pasiteri ntabaye umukire nabyo usanga ari bwa burinzi. Imana ivuga ati uyu nguyu umuhaye ibi ngibi azihenura ku bakirisitu banjye. Ariko kugira ngo akomeze guca bugufi kugeza igihe azatunganirwa kuba kongerezwa ubutunzi runaka cyangwa ibintu runaka azabikora. Ibyo nabyo birashoboka kuba pasiteri kuko nabo baracyari hahandi. Imana ishobora kubarinda cyangwa se bikaba ingaruka z'ubunebwe. Naho ku bana bavuga ngo twakure mu buzima sinabo bamo akenshi bivana no guhitamo nanone kwabo bana. Kuko iyo bamaze gukura niba barabonye ingeso nziza kuri se, barabonye isi ari umwizerwa no mu bukene, bakabona bitaho atarya ngo abime, bakabona ari umwizerwa avugwa neza mu bantu, bakaba ari abana bacengewe n'ijambo ry'Imana, bazi ko izina ryiza riruta imiringa na zahabu n'ibiki byose, ni kuki bahitamo kutaba nka se? Ni ya mahitamo n'ubundi na influence yo hanze. Njye rero mba mbona ntawe bihuriye, ntavuga ngo impamvu ni pasiteri w'umukene ngo niyo mpamvu abana babaye gutyo. Kuko natwe twese twakuriye mu miryango ikennye. Twakuriye mu miryango ikennye kandi abapasiteri bizi bagira abashyitsi benshi, twaraye muri salo kenshi no mu nsengero kenshi. Ariko tukabona ari byiza. Ni ukuvuga rero ubona bidakwiriye nk'umwana nanone bisaba ari ku giti ciwe, ntabwo twafata ngo tubigereke ku babyeyi. Niki wabwira nk'abo bana bagira iyo mitekerereze? Bihane. Bahindukire bibuke ibyo bigishijwe kuva mu bwana bwabo. Bareke kubara ibintu byose. Ko kugira izina ryiza biruta ibyo byose. Nababwira rwose bacire birarura. Ahubwo baharanire kugera ikirenge mu cy'ababyeyi babo. Bakurikire ababyeyi babo. Nibyo. Urakoze cyane. Nawe urakoze cyane. Twize byinshi. Cyane nkanjye nungukiyemo byinshi cyane. Ikiganiro cyanyubatse pe. Ndizera ntashidikanya ko abadukurikiye bazagenda bakurikira iki kiganiro, bazigiramo byinshi bizabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Hari ikintu wabwira abantu, hari icyo wageza ku bantu mbere y'uko dusoza?
Nibyo twaganiriye wenda nonge ngo wenda mvuge mu ncamakeya. Niba koko wibona nk'umukene. Nigihe ngo wisuzume urebe isoko y'ubukene bwawe. Urebe neza ugenzure neza urebe niba bitaba ari mu bunebwe no kutizera Imana. Cyangwa se niba bitari uburinzi bw'Imana. Hato utavuma ibyo utazi. Mureke duhaguruke dukore ibyo tugomba gukora ariko tubikorere munsi y'ubushake n'ubwoba bw'Imana. Hanyuma ibindi byose Imana izabiduheramo umugisha no mu bukene bizagenda neza kuko buriya icyambere n'ukunyurwa. Kunyurwa na dukeya. Focusinga ku by'Imana yamaze kuguha, hanga amaso iby'Imana imaze kuguha, ibyo itaraguha izabiguha mu gihe gikwiriye. Ni ukuvuga ibyo ufite n'ibyo byawe bikoresha. Wowe kurarikira ibyo utarabona. Kuko aho ngaho niho hava umutima w'ubugugu. No kurarikira. No kwifuza. Kuri ibyo cyane cyane urimo utubwiraho wabihuza ute no kunyurwa? Mbese kunyurwa ni bivuze ngo urebe ko ibyo ufite. Iyo utangiye kunezererwa ibyo ufite mu mwanya wa none, niho kunyurwa bitangirira. Niho kunyurwa bitangirira. Kunyurwa ni ukwitoza, ni ikintu wimenyereza. Nta muntu uvuka azi kunyurwa. Ni ikintu twese twiga dukuze, tukiga kunyurwa n'ibyo Imana iduhaye. Tukabyakirana ishimwe, hanyuma ubuzima bugakomeza. Urakoze cyane. Murakoze nama. Imana iguhe umugisha. Ndashimira n'abantu bose. Imana ikomeze ibarinde, ibagirire neza muri byose. Ibahe umugisha mu byo mukora byose. Dukomeza kubazirikana. Kandi twishimira ko mukomeza kutwereka ko muri kumwe natwe muri byose. Mu biganiro byose tugenda tubagezaho. Comment zanyu ziradufasha, mukomeze mukoreshe ya subscribe. Imana ibarinde kandi bahe umugisha mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Murakoze cyane.